Ari Bruce Melody na Perezida Paul Kagame, ninde muntu wemera, ninde muntu ufite amafaranga menshi nyine wumva waba uhize uwundi? Uyu munsi tubazaniye umukobwa, ndakeka ari ubwa mbere umubonye kuri ino kamera cyangwa se kuri ino sheni yacu ya YouTube Fura Official. Umunsi tuzanye umukobwa, araza kubibwira amazina. Sister, bimeze bite? Meze neza. Iyi YouTube se wari udakuyizi cyangwa ni ubwa mbere iki kinyamakuru kibonye? Ni ubwa mbere. None se kwanza banza ubwire abantu badukurikiranye, banza utwibwire amazina. Amazina yanjye nitwa Yukisa. Yukisa Debora. None se hano ngiye kukubaza ibibazo bigera muri 4. Ese ubundi kira wowe witwa nde? Njyewe ni wa muhungu w'Abanyarwanda utera igipeti ibyishimo, nitwa Fura nk'ibisanzwe. Aha, ikintu cya mbere rero ngiye kukubaza hano, ari Bruce Melody na Perezida Paul Kagame, ninde muntu wemera, ninde muntu ufite amafaranga menshi nyine wumva waba uhize uwundi? Ni Paul Kagame. Perezida Paul Kagame. Buriya se mbwira impamvu, umbwire n'ishingiro nawe uhereye ubivuga. Impamvu ni uko atera n'Abanyarwanda inkunga, kandi n'aho mbishingira nyine ayobora n'igihugu birenze. Igihugu birenze. None se Bruce Melody azakora indirimbo birenze? Ariko ntabwo yahembwa nk'ayo perezida ahembwa. Aha turaza gukora utubazo twihuse kuko n'imvura igiye kudutenguha, ariko ejo bundi kuri shoot wabonye ibintu byabaye. Videwo nanayishyize, urumva ya videwo nyine n'ubu kuri YouTube ntiyari yageraho. Nanashyizeho agace gato ndi kubasobanurira nyine za mpanuka twabona nazo, za videwo tutashutinze, abantu baranayanga. Ifite views 2 niba atari 1. Ni uko tutayibanye. Noneho nyine ikintu kiriho, ndashaka ko hano urahasiga n'ababwiye Abanyarwanda igihe iriya videwo unabatera icyizere. Ngeshoye kuba narabibwiye wenda bakabifeka, ariko njye byaciye intege, views 1 byanjye. Bwakeye mu gitondo nsanga hariho views 1, nayo nimba ari mama wayibonye sinzi pe, ngira ngo nawe ashobora kuba atayibonye, wenda ari nkanjye we cyangwa ari undi mugenzi wanjye, kuko biriya bintu nyine biteye agahinda pe. Aha turakomeza, manze mwibarize utubazo. Umuhanzi Chris Eazy na The Ben, ninde wemera waba utunze amafaranga menshi? Nakemera Chris Eazy. Chris Eazy. None se ibyo rero nawe ugiye kuzana mu kurengera, urimo gushaka kurengera nyine ngo ubogamire ku ruhande rumwe. So weho wakemera Chris Eazy kuko ari nawe ufana, birumvikana ko niyo The Ben yaba amurusha amafaranga wowe utabyemera. None hanyuma ari hanyuma nakubaza, tugenda tujya ku bindi ntagakira. Mbwira ikintu cyakubabaje mu buzima bwawe kuva uvutse. Ni nk'iriya twakinye ubundi ikagira views 1. Ni iriya videwo yakubabaje? Habura n'uwayikandaho akandi. Wewe rero uzajya uhora nyine ewana ni ukubibabwira bakajya bakikosora gusa. Cyo nyine Banyarwanda, uyu mukobwa muri kubona hano muri shoot zose dufite. Aya hari role agiye afitemo. Amasheni menshi ya YouTube channel dushaka kuzajya dusangizaho amavideo. Uyu mwaka wa 2026 ndakeka mugiye kumubona, navuga ko ari nabwo akije, gusa ko akenshi na kenshi uzamusanga hano kuri Fura Official. Noneho ubwo ngubwo ndagira ngo ugire ikintu utambutsa, ubwire nk'abantu badukurikiranye mbere y'uko dusoza ikiganiro. N'abadukurikiye, nababwira kuzajya bakurikirana videwo. Hari igihe, mu gihe ikirere kitadutengushye, buri gihe twazajya tunadushutinga tudushyiraho. Ikintu nabashishikariza uko twajya nyine gatanu ku kandi. Gatanu ku kandi, gahunda ni ntugacike intege. Banyarwanda, Banyarwandakazi rero, murumva gahunda igiye kubaho, mutube hafi. Nanababwira ngo ni nuko dushoje iki kiganiro, turaza kugenda tubana mu bindi bikorwa.